Gute mwana? Gacucuma niga iganji bure na kurumogi nta mirongo atutubikana intege zigatubuka, ngaterura ibitabajwe, nkumva nageze mu ijuru rishya rimwe dushyashyanira. Sha, hano ku isi pe gusa ndi gusamba pe. Uwakwereka noneho ngewe imicango mbacanga gusa, ndi gusamasambana nawe pe. Uri gusamba nanjye ndi gusamba, dusambanira hano, dusambanira ku rumogi. Yewe we, mbega isura mbi isandaje mu basinzi! Ye, ndasebye mbo gusa bumupfu mbumupfumu dupfukamye ngo upfumurire tuzapfana pe. Ariko nanone mu nda we, ndi gusamba nsambana nawe pe. Ibiyobyabwenge nta gahenge byaduha, tutize ubwenge Abanyarwanda. Itabi n'urumogi bimagira abagira ubwira bagapfa mu bwonko pe. Reka washyireho inzoga izo zihenze nka Nguvu, Siperanza, wisiki ndetse na zimwe z'inkorano, uhita uremba pe. Gusa ndi gusamasambana nawe pe. Yewe mana, uvuze neza pe. Reka iyi buri isigaye tuyihe Nzaramba, nzirorera, nzibonera, bizaba bibareba twe byatuvuyeho. Gusa sha, ndi gusamba. Umaze kubyimba. Ariko uwampa amahoro azira amahane, isi n'amahanga nabihangira udushya. Uzi ibihugu nateza imbere? Nahera mu Rwanda rwacu, Reka. Uburundi n'ibindi byinshi. Ariko nanone inshuti yanjye sha, sinzi niba umfata mu mugongo, ubu ndi kumva ndi gusamba nsambana nawe hano hose. Wasambye se? Rekera aho waba ujya gukoraho. Reka tureke itabi ryo gatabwa mu gitebo cy'ibishingwe, naho urumogi rutumagira Man. turute mu marunga rurungarungane na Satani. Gusa ndi gusamba njye, sinzongera we. Tuzongera? Mhm. Gusa ndi gusamasambana nawe pe. Niba utazongera sha, niba utazongera aho jya kunyumbesha, ngaho genda uzane ibase y'amazi nkwereke uburyo dusambana. Genda uyizane, ngaho genda uyizane. Nasha sha, ngo ntuzongera uburyo urumogi ruryoha. Dore ndakubwiza ukuri, urumogi ruraryoha, ntabwo wambwira ngo ntabwo ngo uzongera. Ariko sha, ganje mana, maniga ganje, ganje iraje maniga. Ibyo sha, nanone ntabwo ndi kurakara. Amazi urayazanye mwana? Urayazanye?